urakaza neza kuri pedevade aho bigira ikoranabuhanga cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tujye tubana buri munsi, ntiwibagiwe gusiga igitekerezo cyawe muri comments. Umuntu utarakanda subscribe yarawundi pe. Ibihe byiza kuri wowe ubashije kubona video ya PD Media ya today. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Nkuko bikunze tukongera kubona umwanya wo kuza kugira icyo tubigisha, kugira icyo tubereka. Reka uyu munsi twigane ikintu cy'ingenzi cyashobora kukugira umumaro mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ndabanza kubiseguraho maze igihe kinini naza kubigisha hano kuri YouTube, kubera umuntu bari kwirukanka mu bintu byinshi byo gushaka uko yabaho, ariko iyo umwanya ubonetse tukagira amahirwe yo kongera kubona umwanya Imana yaduhaye uwo mwanya, turaza tukagira bike tuganiraho tugahugurana. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Uyu munsi isomo ngiye kubigisha ni isomo ry'ingenzi, ni isomo ry'ingenzi nongere mbisubiremo, ni isomo ry'ingenzi ryagufasha muri iyi minsi, muri iyi si tugezemo, muri no version ya twebwe mu Rwanda turacyakoresha 5G nimba atari 4G, ariko abandi bageze muri 7G ndakeka. Muri ino si rero iri kwihuta cyane, hagezweho ibintu byo gukoresha ama AI, amarobo n'ibindi. Ngiye kukwigisha ikintu cy'ingenzi kigiye kuguhindurira ubuzima, nimba uri umu content creator, nimba se uri umuhanzi, uraza kubona ko biri bukugirire umumaro mu byo ukora. Munyemerere twigane uburyo ki wakoramo indirimbo kandi utazi kuririmba, uburyo wakikorera indirimbo yawe kandi utazi kuririmba. Iby'umuziki nta kintu biziho, utazi amajwi n'iki, ukicreatingira indirimbo yawe bwite idafite copyright, idafite n'iki. Nk'uko mwabonye ino video itangira, akaririmbo kajemo cyangwa se ako kari muri background ni akaririmbo nakoreye ahangaha kuri mwikoreye, mwakorewe n'ayo marobo barakama nta kadafite copyright n'iki. Hano rero icyo bizagufasha ni iki? Ku muhanzi nugenda ugakompoza indirimbo yawe ukayandika, kuko wowe uragenda ukandikamo bakagushyiramo mu melody n'iki. Nugenda ugakompoza indirimbo yawe ukayandika, bazaguha melody. Nibamara kuguha melody, iyo melody niyo uzagenda ukadevelopa ukayijyana muri studio, indirimbo bayihaye melody. Aho ni ahambere. Aha kabiri, kuba content creator nkanjye nka gutya mba nakoze content yanjye, none mu gihe ngiye kubigisha kugira ngo mutaza kuba bored, bashobora kugukorera akaririmbo kawe, none bakaguha na beat yako nk'uko nayishyizemo muri background. Urumva ko ka beat kari muri background nako baba bankoreye. Byose rero bikubiye muri no video ngiye kukwereka. Ushatse bagukorera indirimbo cyangwa bakagukorera beat. Nabonye abantu benshi rero mugenda kuri YouTube mukadownloadinga beat zirimo ama copyright, wajya uzishyira kuri content yawe bakayitera strike ya copyright. Guhera uyu munsi ubisezere, cyangwa se ibintu byo gufata amafaranga yawe ukayajyana ku mu producer nga gukorere beat akaguca amafaranga menshi, wakabyikoreye ukabyikorera mu minota itarenze 5, kandi n'amafaranga bigusabye nta n'ikindi bigufasha. Munyemerere rero ibyo bintu aba ari byo mbigisha gukora beat, mbigisha gukora indirimbo, kuguha ama melody n'iki byose. Nta kindi ukoze wari ukwandika uko beat uyishaka, amagambo y'uko beat uyishaka, warangiza bakagukorera beat yawe bitewe n'ibyifuzo byawe. Bigenda biterera. Ngwino kuri computer yawe hano usacingira. Munyemerere uyu munsi dukoreshe computer, nibwo baguhereza product nziza. Gusa no kuri phone birakunda, ariko kuri phone ntago biza bimeze neza nkuko iyo ukoresheje computer bimeze neza. Ariko ndabereka n'ukuntu no kuri phone bikora. Byose babyenda kumera kimwe nuko bitandukaniye mu gucreatinga account. Icyo uza rero uraza kuri computer yawe hano sacingira, ugahita usacinga Suno AI. Gutyo mbivuze ni sana u na na o ukongeraho AI. Abantu mumaze kumenya era ama video ngenda mbahaye ama AI, mwabonye ko zino artificial intelligence zikora ibintu byacu neza. Iyo umaze gusacinga Suno bakwereka iri Suno AI music, wowe icyo usacinga ni iri Suno AI. Haba hari izindi zagiye ziyitirira website, nahitanga website, uraza ugasacinga yitwa Suno. None urabona kuri search yacu hajeho nyinshi, ama website menshi. Ikiba kigoranye no kumenya iya nyayo iri OG.
wowe iyi ngiyi ngiye kukwereka niyo ya nyayo ifite akashusho k'umutuku. niyo uza ukareba hari igihe ishobora kuza hejuru nk'uko ibanje hejuru, ariko hari n'igihe ishobora kuza hasi izayitiriye zabanje hejuru. Noneho ukigera kuri website yabo irarodinga ikahita ikwereka ubwoko bw'indirimbo zihuse wahita wandika. Wenda hano banditse ngo make song about moon, cyangwa se ngo make song. Haba hari ubwoko bwinshi, abantu ni igitekerezo cy'indirimbo baba bari kuguhereza, ariko wowe uyizaho ufite ibitekerezo byawe bitandukanye n'ibyaba ngabo. Ngo make song about lunch, make song about, nyine iyi ni nka komande ushobora gutanga, aya marobo akahita gukorera indirimbo imeze gutyo. Kandi buri gihe bakora indirimbo itandukanye niyo bakoze uyu munsi. Iyo ujeho ugakora kuri make song about workout, iyo uyicreatinze ejo ukongera ukagaruka bagukreatingira indi itandukanye niyo bakreatinze uyu munsi. Noneho muri izi komande baba bashyize ahangaha, iyo ubona nta n'imwe irimo mu ndirimbo utekereza cyangwa se mu ndirimbo ushaka gukora, wowe icyo udukora uhita ujya hano handitse ngo make a song, hano hejuru nshyize kasuri. Iyo ukanze kuri make song, aho ugiye kwikorera iyawe nyine iturutse mu mutwe wawe, mu bitekerezo byawe, atari biriya byabo bakreatinze. Wowe hano ugiye kubagayidinga indirimbo bagiye gukora. Urabona hano haba hari nyinshi zo bagiye bakora. Urabona izi zose n'iz'abantu bariho bagiye bakora. Nawe iyawe numara kuyicreating urahita uyipostinga aho hano, kugira ngo umuntu wese azajya ahita ayibona kuri trend. Hano iyo ufite n'indirimbo nziza yarebwe cyane urishyurwa nk'uko kuri YouTube cyangwa se kuri Spotify indirimbo bazishyura. Noneho twebwe icyo tuhita tuza turajya hano kuri create. Urabona hano handitse create, iyo uhakanze bahita bakwerekamo kode y'igihugu urimo. Urabona hashyizeho +250 kari u Rwanda, baramwakiremo nimero ya telefone kugira ngo creating account. Noneho ngiye kuko nashaka gukoresha nimero ya telefone, reka nkoreshe Google account Gmail. Kubera ko impamvu creating account ahangaha ni kugira ngo nuza gukora indirimbo ukayipostinga, kugira ngo bazaye babona aho bazayibakoreza ubutumwa bw'uko indirimbo yawe iri kugenda n'iki. Ubu rero ngewe ikintu ngiye gukora no gushyiramo email kugira ngo creating account. Hari abantu rero bagera ahangaho gushyiramo email bagacika intege kuko babona babasabye ibintu byinshi. Ni email na password ushyiramo gusa, nta kindi kintu bagusaba. Account ubu creating account iza ifite ayo mazina yo kuri email yawe. Ayo mazina ari kuri email niko account itayitwa. Account rero iyo ushaka kuzayikoreraho ibintu byinshi, wumva ushaka kuzajya wamamarizaho indirimbo zawe, ushyiraho amazina y'ubuhanzi bwawe. Ariko njyewe ibi nabyigishije nk'uri kwigisha aba content creator bashaka kwibonera no mabiti adafite copyright n'ibindi. Wowe uzushyiremo email gusa utangire wikorere akazi kawe. Noneho urabona hano hahita haza agatabo ko kweditingiramo. Hano sound z'ahangaha zari zirimo zirasakuza, niyo mpamvu nabanje kujya kuziclosinga nkagaruka ahangaha. Noneho ahangaha aka gatabo ukuntu kameze rero, hano bigusaba kwitonda kuko iyo ufunguye ibitari byo nawe baguhereza ibitari byo. Hano rero icyo witondera ni iki, uraza urabona ushobora kwa uploadingamo audio ufite ubwawe. Audio ufite ubwawe bakayikompoza neza, bakagukorera indirimbo nziza kandi wari wirikodinze audio. Noneho iyo utazi kuririmba kandi udashaka no kuririmba, uraza ugakanda kuri kano ka custom. Urabona karafunze, wowe uraza ukahita ugafungura. Ahangaha uhita ubahereza uburenganzira ngo welcome to custom mode, ukahita ubahereza uburenganzira kugira ngo bacustoming. Iyo ukanze kuri custom, hano munsi bahita bakwereka aho uri buze gutypinga lyrics. Noneho wirinda gukanda kuri aka ngaka. Iyo ugakanzeho ibyo watypinze ahangaha babigira beat. Aka ngaka ku muntu ushaka beat aba ari ugafungura, aratypinga hano ubwoko bwa beat ashaka, bamukorera iyo beat. Ariko ku muntu ushaka ibirimo ibiririmba akuri aka kandi kanjye katangiye baririmba, uraza ukahita akanugakoreho ukakirinda ukakagumisha kuri ya gafunze. Wowe icyo uhita ukora ni iki rero, urabona hano handitse lyrics. Ako gatabo baba bagusigiye nako kwandikamo lyrics z'indirimbo ushaka. Noneho ku bantu muzi umuziki, lyrics ukuntu bazandika, hazamo insubirajwi, hazamo iki, naho ni kubyandika. Bo icyo bakora no kuririmba ibyo wanditse. Hano ucuzingamo n'ubwoko bw'umuntu ushaka kuririmba, yaba niba ushaka ko haririmba umukobwa, niba ushaka ko haririmba umuhungu. Uraza ukahita ukora accept kugira ngo baze kuguha umuntu uririmba. Noneho warangiza lyrics ugatangira ukazandika.
njyewe ariko kubera ko nazi iby'umuziki gukompoza n'iki ndandika bisanzwe. Tuno dutabu two ku mpande hose nzatubigisha muri part 2 y'iyi video, ndi kubereka none ukuntu ushobora none uko ufite indirimbo wirikodinze amajwi gusa ukayashyiramo aha bakagukorera beat bakabihuza na beat bikaryoha. Noneho reka dutangire dukompoze indirimbo yacu, twandike n'ubundi ya magambo yatangiye bari kuririmba ngo murakaza neza kuri PD Media, aho wigira ibijyanye n'ikoranabuhanga. Ahangaha wowe wandikamo lyrics zawe utitaye kuki, pfa kuba bitewe n'indirimbo yawe ushaka gukora, wabyandika biri ku murongo, wabyandika bitandukanye, wabyandika bigize icyepo, barabishyira ku murongo bakabihuza neza, bakabiha melody bitewe na melody wahisemo. Byose turagenda tubireba, turareba ukuntu bashyiraho melody, turareba ukuntu byose wowe ni command utanga. Izi lyrics wandika ni nka command uri kubahereza ati mu ndirimbire bino bintu. Ino ndirimbo bayiguha yari yawe, nta copyright ifite, nta n'indi ndirimbo wabihuza kwa kundi ushyira muri Shazam ugacuranga indirimbo kugira ngo wumve indi bisa. Nta yindi ndirimbo ku isi ibisa nk'iyo bagukoreye, kuko bagukorera indirimbo zitandukanye, muragenda mubibona. Barajya bankorera imwe nyange, bongere bankorera indi nyange paka, kandi izo bari bunkorere zose ziraba zitandukanye, zidasa, zidahuje melody, zidahuje n'iki. Noneho cyane ni mwabonye baririmba murakaza neza kuri PD Media, aho bakorera, aho bigira ikoranabuhanga cyane cyane kuri phone na za computer. Ako karimbo mwakumvishe bitangira. Wowe rero ahangaha ukompoza indirimbo ifite amagambo atarengeje 3000. Urumva amagambo 3000, reba njye yamaze kwandika n'amagambo 142. Wowe wandika indirimbo itarengeje amagambo 3000. Ni ukuvuga ngo ni indirimbo n'amarofure n'ibitero wenda nka 2 cyangwa 3. Noneho wowe iyo ushatse ugenda ubahereza igitero ukwacyo, ugataruka ugashyiraho rofure, ukandika igitero ukwacyo, ugataruka ugashyiraho rofure, kugira ngo bize kuboherohereza kubitandukanya bitaza kuza bifatanya. Noneho urabona kizaho agatero ka kabiri na amagambo 3000. Njye urabona maze kwandika amagambo 192. Ubwo indirimbo yawe uko yabingana niyo yabiyo mu gitabo wayishyiramo. Ikindi nabwira ku ba content creator, nimba mushaka kubona views za kuri YouTube, uze ukoresha na application yo wandikamo indirimbo zo mu gitabo, babiririmba ari amaroba biririmbe, uhita uzaploadinga kuri YouTube channel yawe, uvuga ati wenda indirimbo yo mu gitabo ya 70. Kubera ko abantu bikundira indirimbo zo mu gitabo, rero harageza agusure kuri channel yawe ashaka nko kwirebera indirimbo yo mu gitabo y'100, ayumve aryoherwe, kandi ari amarobo yayikoze atari nawe wayiririmbye. Reka dushyiremo kakarimbo ko mwatangiye mwumva, n'ubundi nagakoze ino video nayikoze ndi gukora ko karirimbo, ndi no kubirikodinga kugira nzabibigishirizeho. Kano kajambo mukunda kumva kisubiramo ngo umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. Noneho hano munsi ni style of music. Reba nk'ubu nanditsemo pop, hasi banyereka pop rock, pop electro, bahita baguhereza ubwoko bwa pop izarizo. Reka wenda kiremo pop rock, hako urabona ko haba hari n'izindi. Wowe ushyiramo style of music ushaka, ndagenda mbibereka. Turakora iya pop, dukora iya drill, dukora iya trap, dukora iya rap. Iyo urangije ahangaha rero tumanuka hano hasi kuri title ugashyiraho izina ry'indirimbo yawe, uko indirimbo yawe ushaka ko iza kuba yitwa. Reka njye nyite PD Media niko nayize. Uhita ukanda kuri create. Iyo ukanze kuri create, ba creating indirimbo ebyiri kugira ngo imwe nuyanga ushime indi. Reka dukande kuri create. Urabona hano baba bari creating, ariko ntago bitinda, njye nuko narifite connection nkeya bikora. Iyo bitinze byibuza bari nk'amasegonda 5. Urabona iya mbere ni ya kabiri. Ahangaha icyaje kumbabaza nuko zino ndirimbo naziplayingaga ngira ngo biri kuvuga, kumbi kuteri nari nakoresheje amajwi yazo nari nayafunze. Ariko video irangiye, izo na creatinze zose ndagenda nzicishamo, nzibumvisha mwumva ukuntu ziryoshye, mwumva ukuntu zimeze. Njye nari nabuze amahitamo yiyo nahitamo kuzajya nkoresha. Iyi ngiyi muri kumva ndimo ndakoresha muri background ni nk'iyo nakoze bwa 5.
iyo nakoze bwa gatanu ndavuga ngo zose kuko ari indirimbo nziza ndi kumva ziryoheye ugutwi kwanjye, reka mitemo imwe nzayibugende nyibakundisha abamfurowinga rwose mushaka nawe mwatangira kuyimenyera nk'uko iriya twakoreshaga kuri TikTok mwayimenyereye, n'iyi mutangiye muyimenyere kuko n'iyanjye bamaze kuyima nta copyright ifite nanjye. noneho hano baguhereza bakoze ebyiri, iyo hambere iyo hejuru ubu nari ndimo ndayumva ngewe, dore murabona ko ndi no gusubiza inyuma numva ukuntu iryoshye, na ku musozo wa video ndaza kuzibumbisha mwumve zose ukuntu zimeze. Mubaye muri n'abantu banjye ba hafi mwangira inama mugambwe ati dukurikije izo twumvishe koresha aka kabiti niko keza, ariko ngiye nabahitiyemo ko muri kumva muri background. noneho bo bagenda bayiririmba bagenda basoma bino wanditse zino lyrics ziranga. ubwo iyo iya mbere wumvishe itaryoshye uhita ugira ute, uhita ukiriyetinga iya kabiri. Mbibutsa ko ingi dukoze ni iya pop, ni iya kabiri hano nari ngiye kuyomba. Reka noneho tuhite dukiriyetinga iyindi yo mu yindi njyana atari iyi ngiyi ya pop, biterwa wowe n'injyana ukunda. Washaka washyiramo reggae, washaka washyiramo hip hop, washaka washyiramo drill, washaka washyiramo rap. Reka tubirebe ukuntu uhita ushyiramo indi njyana ya kabiri. Wowe uhita uza hano rero kuri style of music, hamwe twari twanditsemo rock, none reka twandikemo trap. Turashaka ko bakora indirimbo ya trap. noneho ucyandikamo ijambo trap bakwereka ubwoko bwa trap. Hari trap iri rap, hari trap iri pop, hari trap ya hip hop, hari na trap iri rock. Bakuzana ubwoko bw'injyana wowe ugahitamo. Njye nahise mpitamo trap ariko ya rap. noneho iyo ukanze kuri create bahita bagucreatingira n'ubundi za zindi ebyiri, za ndirimbo zawe ebyiri. noneho ahangaha ibintu nabonye ano hari artificial intelligence, zino AI zadufasha. Ku muntu w'umuhanzi bigora gukompoza amamelodi, ku muntu w'umuhanzi bigora gukompoza amamelodi, wajya ukandikamo indirimbo yawe ushaka gukora ahangaha, noneho ugahita ukora create mu njyana ushaka, nimba ari R&B cyangwa hip hop, noneho warangiza ugakompoza. Wamara gukompoza bakagukorera indirimbo. noneho kugira ngo indirimbo yawe ibe umwihariko wa OG atarara amaroba yaririmbye, noneho ukazajya muri studio wararepese by'amarobo yakwandikiye. Urumva baba bagufashije kwandika indirimbo, bakagufasha kuyikompoza nyine no gushyiramo ayo mamelodi na beat yayo, ku buryo uzajya muri studio indirimbo uyifite, ufite igitekerezo cyayo, ufite melodi zayo, ufite 100% nyine indirimbo uyifite. kuko nkuko nababwiye nge nabicekinze mbona indirimbo bagukorera nta handi hantu baba barayikoze kuri iyi si, kuko banagukorera indirimbo ebyiri. Iyo yanze urongera ugakora create, iyo wongeye ugakora kuri create bakora indi itandukanye muri yanjyana ikirimo, bagukorera indi itandukanye niyo bari bagukoreye. Urumva rero kajya kagufasha cyane cyane abahanzi bo mu Rwanda hafi ya bose barabikoresha, abenshi bino bintu barabikoresha. Hajya muri studio akandika indirimbo, yamara kuyandika akayizana akayipestinga ahangaha kuri ino software y'irobo, yamara gupostinga mu irobo rikamukorera melody, yamara kumukorera melody, iyo melody akaba ari ya repeta, akicara muri studio iyo melody akaba ari ya repeta, yarangiza bakakompoza beat yindi bagashyiramo izo melody. Ni gutyo basigaye bakora indirimbo muri iyi minsi, ntago bikigoye. Noneho aha ngaha bangiriyetingiye ya trap, rega wenda tuze dushyiremo indi njyana wowe creatinga bitewe n'ubwoko bw'injyana yawe ukunda. Hano naho nari ntanze ndi commande ngo bankorere, hano bakora ebyiri kugira ngo imwe nutayikunda indi uze kugira ute uze kuyikunda. Hano rero ino video ino screenshot nayifashe nibagiye gufungura amajwi ya headphone kugira ngo amajwi nayo ndi kumva namwe muyumve, ariko ndayabashyiriramo nyuma mwumva uturirimbo bangiriyetingiye ukuntu ari twiza. Noneho rero ikiba gikurikiye aha ngaha no gusevinga ino ndirimbo, noneho ku buryo bayiguhereza n'uburenganzira bwayo bwose na copyright bayihaye. Hari akantu k'akageso rero abantu bareba video zanjye za hano kuri YouTube mugira ko kureba video ukareba introduction, wamara kureba introduction kahita ujya gutangira kubikora utamanje no kureba outro yayo, ngo umenye nyine nk'uku umaze kuyikora se urakora iki, urasevinga gute, baraguha uburenganzira bw'indirimbo yawe gute.
noneho ukaza kuza kumbaza nyuma ukambaza ibintu n'ubundi nigishije muri ino video, aho ngaho mpita mbyumva ko video utigeze uyireba ngo uyirangize, kandi ntabwo ari byiza koza ko ukareba video ntuyirangize none ukaza kubaza ibibazo n'ubundi biri muri video. Ikiba gisigaye rero ni ugusevinga video warangiza ukayikoresha kuki ku ma content yawe ya buri munsi. Ku ba content creator rero ndakeka ko mubonye ahantu mugiye kujya mukura beat, hano bagukorera beat z'amoko yose, yaba ushaka ya trap, yaba ushaka iki, ugajya uyikoresha kuri content zawe udatakaje amafaranga yo kujya ku ma producer ngo gukorera indirimbo, udatakaje amafaranga yo kujya kuri YouTube ngo downloading beat, ujye uyikoresha kuri account yawe bayitera ama strike n'ibindi. Ino AI igiye gutangira kugufasha guhera uyu munsi, ndabyizeye ko igiye gutangira kugufasha. Noneho rero bantu banjye, ikintu nshaka ni iki ngiki, ikintu nshaka no kuzajya mumbwira ukuntu video mwayibonye, nta kindi kiguzi ngiye mbasabiye. Mba nigomwe nkakora video y'ubwenge kugira ngo mbigishe. Ngiye ikintu mba nshaka wowe nkaho urebye video kujya muri comment ukambwira ngo video yamfashije pe, iyi video yamfashije man. Iyo mbonye iyo comment nanjye mba numva nishimye, nkumva ko nyine ibintu ndi gukora hari abantu biri kugirira umumaro, hari abantu ndi gufasha hano hanze. Ariko iyo uje ugashyiraho negative comment ngo ibiki uri mu biki, benshi intege kabisa. Kandi abizi ko njye video zanjye hari abo zifasha. Wenda shobora kuba iyi ngiyi itagufashije, ariko hari indi nakoze yagufashije, cyangwa se muzo nakoze zose akaba nta nimwe iragufasha, ariko hari izazi zagufasha. Rero bibaye byiza nimba uri umukunzi wacu koko wazajya duha comment zidutera imbaraga, zitari ziduca intege. Ariko nizo duca intege nazo nta kibazo, zituma dushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo dutegure ibintu noneho bifite quality byiza, ku buryo n'ubutaha hatazabamo ikintu cyo kunenga. Rero nimba kugeza kuri uyu munota ubona hari isomo ukuyemo, ubona hari icyo bikunguye ino video, hari ikikunguye ku munsi, umanuke muri comment ugira ute umbwira ati hari ikinyunguye, ubutaha uzayigishe iki n'iki. Ikintu nabisabira rero, nabisabira kujya mukora subscribe ku bantu mubona koko bafite ikintu babungura muri ino minsi, nabyo gukora subscribe ku bantu bose n'abapapira. Ubashaka kujya muri ya groupe twigishirizamo ibijyanye n'ikoranabuhanga, unyandikira kuri ino nimero 0722839931 nkahita mushyira muri groupe yo twigishiriza. Gusa kujya muri groupe ni inote y'igihumbi, iyo uje inbox ukambwira ngo shyira muri groupe mpita muhereza code wishyuriraho. Iyo code wamara gushyira icyo gihumbi ukahita joining. Icyo gihumbi si ikiguzi, ahubwo no kugira ngo uha agaciro groupe yacu, utazaza ukagishyiramo ama link, utazaza ukazivugamo ubugoryi, tujya tukuri moving. Rero iyo watanze igihumbi cyawe ntabwo wakora ubwo bugoryi ku mafaranga yawe. Niyo mpamvu mbere nari narakreatinze groupe nkabona bari kuyikiniramo cyane, mpita mfata izo ngamba. Noneho reka mbereke mbumvisha uturirimbo bagiye bankiriyetingira twose, utu twose guhera ku kambere kugera ku kanyuma, mumfashe no gucuzingamo akaririmbo nazajya nkoresha hano kuri account yanjye. Ikintu cyambabaje nuko najyanaga nziplayinga, uko naziplayingaga nayo nziho ndi kuzibumvisha mbereka n'ibindi, ngo hano zino lyrics nizo uyu yasomye, hano ni hasomye, ariko amajwi nayo nayafunze. Nahise ndikodinga kandi ka kabiri rero karimo amajwi kugira ngo mbumvishe zino ndirimbo bankoreye. Noneho mwebwe mugiye gukora iki? Mugiye kumfasha guhitamo ako tuzajya dukoresha, ariko kari muri background sinzi impamvu nagakunze. Noneho hari nari ndi gukoresha suri, hari nari ndi kubabwira ngo hano uploadingamo audio wirikodinze, warangiza bakagukora indirimbo. Hariya ushaka gukompoza indirimbo yabo uturutse ahangaha ufungura kariya ko hejuru, mbabwira ati utu twose two ku mpande nzabakorera part 2 mbigisha icyo dukora. Ino application iraryoshye, ni nziza cyane. Nimumara kuyimenya muzagenda munshimira, wabazashaka bazambwekero n'akanimero kanjye muzajye mubona modeli nanjye ndi umuntu. Okay, munyemberero noneho mbumvisha kuri izi ndirimbo bankoreye, mumfashe no guhitamo nk'abanyamuryango banjye, mumfashe guhitamo indirimbo twazajya dukoresha kuri video za tutorial tugiye kujya ducisha nga za buri munsi. Reka duhere ku ya mbere. Muribuka ko iya mbere twari twakoze ya pop ariko iri rock, dore ngibi byanditseho pop iri rock.
murakaza neza kuri Pod Media, aho wigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. iyo ni iya mbere. Wibuka ko buri njyana bakoraho ebyiri ugahitamo nyine iyo wumva ikuryoheye. Katwumviye akazi Murakaza neza kuri Pod Media, aho bigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Murakaza neza kuri Pod Media, aho bigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. Utarakanda subscribe yarahombye pe. Urakaza neza kuri Pod Media, aho bigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi. Murakaza neza kuri Pod Media, aho bigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. noneho kuri mwebwe muzumva mushaka beat gusa, uzaza uhita ufungura kariya, ku buryo nukora download baguha beat yonyine itarimo amagambo. Reka dukomeze twumve zino ndirimbo. Murakaza neza kuri Pod Media, aho bigira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. Ndashaka ko mwe mumfasha guhitamo kuko ngiye amahitamo. Murakaza neza kuri Pod Media, aho igira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yarahombye pe. Ngo tuvuye ni kuri drill isanzwe, noneho tugiye kuri drill zo muri UK. Nazo nashyizemo amabiti nkunda. Ubwo mwebwe muraza kumfasha mubwire ngo uzakoresha ingiyi ya trap, ya drill se, ya pop, cyangwa se ukomeze ukoreshe iyo ngiyo wahisemo. Murakaza neza kuri Pod Media, aho igira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi. Ikintu gisigaye dusigaje kureba ni ukuntu imwe turi bucozinga mu mahangaha turi buyikuritse tujya tuyi-exportinga tukajya tuyikoresha mu mabiri. Murakaza neza kuri Pod Media, aho igira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo. Murakaza neza kuri Pod Media, aho igira ikoranabuhanga, cyane cyane kuri phone na za computer. Kanda subscribe tuje tubana buri munsi. Okay, nabonye rero abantu benshi bangumye kumbwira ngo mitemo iyi ngiyi ya trap. Murakaza neza kuri Reka noneho Pod tuze dufatemo Media. imwe, haba ariyo duhitamo, niturangiza tuhita tuyi-exportinga. Namwe mugende muhite mukora izanyu byihuta. Aka kanya mutangire kugira jingo, ntange ngo jingo, mutangire kugira indirimbo zanyu mukoresha
channel yayo. Mu kanya muri video ikurikiraho ndahita mberekana uko bakora jingle. Noneho wenda katuvuga ko duhise n'iyi uhita uza ugakanda kuri utu tudomo ukaza hano handitse download. Iyo ushatse downloadinga video bakaguha kariya ka video k'ibitenge, ariko reka njyewe downloading audio kandi yihise hano hejuru kuri download kureba folder iherereye, n'ubundi bashyira muri ya folder downloadinze kare. Indi ntiriya nkuyeho bwa kabiri. Indirimbo yacu rero iza nta copyright ifite, nta kibazo ifite, ntaki, warangiza ugahita utangira kuyikoresha mu bikorwa byawe bya buri munsi. Nizere ko ino video igufashije rero ukande subscribe aho ngaho nimba utarakanda subscribe, nze turebe noneho ukuntu bakora jingle. Za jingle ujya wumva umuhanzi afite jingle ye cyangwa se umu producer cyangwa umu DJ, kumva ngo jingle DJ runaka hakajyamo DJ jingle ya runaka. Nze mwereka ukuntu bakora ziriya jingle z'aba DJ, jingle z'abahanzi n'ibindi. Ushobora no gukora jingle ya YouTube channel yawe cyangwa se jingle y'izina ryawe, nawe ukagira jingle yawe. Nizere ko ino video igufashije, usharinge no ku nshuti zawe zimenye aho bibera. Kanda subscribe tujye tubana buri munsi, ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment. Umuntu utarakanda subscribe yari on the bed.